Kubana kwabera Imana imwe. Sandra we, Sandra ma ndamwiciye umukobwa none ageze amasaha akirya. Oh, agose ubundi harya ndose inzozi mbi, ndose nabi we yewe. Mukobwa wa niko ureshya ayiga mana ma uracyasinziriye, nze nkumeneho amazi woka. Naje nkumeneho amazi mpaka byose uracyaryamye ukava umuheto. Ubu abandi bakobwa izi saha baba bamaze kuvoma amazi, bamaze guteka, bamaze kugira gute, ababyeyi bakaja mu mirimo. Hari icyo babonye bamaze gusamo. Kosha ndakuranga nkabona uzanterwa. Byuka byuka, ndavuze ngo byuka. Ndamwica ako sinanone kandi ko ntajya mu buriri bw'umwana ra. Jinga w'umukobwa njyewe nagize gutya nzana nyina afite uriya mwana ungana kuri none umukobwa natangiye kunsuzugura koko igihe mama adahari ngo azaje arikorera ngo ibyo ashaka ngo kubera ngo ari umukobwa ngo mukuru. Ahubwo aha okay, mukuntu babivuga muri rwa rurimi in ravina la veritas mu nzoga ngo habaga hari mukuri. Ubu rero kiriya gikobwa biriya bintu gitangiye ngiye kugihahaza ngiharahaze gitesha umutwe ngiye gute mbese ku buryo igihe nyina adahari nanjye nta mahoro nzaje ndabaha kubera yuko yaba nyoko aranzonze yaba wowe ntiwumva mbese ni ikibazo gikomeye. Ako ubu ngubu koko rwose niba umuntu yiyemeje akazana umugore afite n'umwana, umwana agakurira muri urwo rugo harya ngo ni se wabo. Ntabwo mbyumva neza, buretse ndaza kubibaza neza. Mbibaza abandi basaza bagenzi banjye twicaranye hano mu kabari turi gusoma rimwe nawe undi mukobwa ntabwo wapi ntabwo bizavamo. Niko sha yewe, ariko ntabwo yumvagara yampaye bishoboka umuntu yagenda kigoca ko ntacyo mbe naniyicariye no hasi. Igihe uraziruze wowe ukavuna umuheto we nako ngwino niko sha yewe, ariko ntabwo ari kumvara yampaye nka dawe. Kana agahinda pe. Kana agahinda ku izina ry'Imana. Ye muko yampaye ibishano ryacitse umuriro cyangwa uri ikigarira cyangwa uri kurota sha, uri kurota uri gukora niko sohoka sha sohoka yewe ndakwica ndakambura ndakwica pe. Agura. Yego so wambwiye kuri wanyu se cyangwa ari ukugira ngo nikugukinisha? Ntago byari ukuvugana gusa ngiye kuza kukureba iwanyu. Nyine tawugira se uri mu rugo se? Ndaje mana. Oya ntago nsubirayo narangije kuza wari uzi ko ndaje nye sawa. Sawa reka nkuru. Ubundi umukobwa aragerera inka nayo iri kwabira iriya nkirabira ikabira wagira ngo ni korali 10 ziri kuririmba. Kwabira wagira ni wa mwana waririmbye ngo mutagatifu tuceceka indagiye. Hago umuntu uzi kuririmba ni njyewe. Kime separo era mundo Cristo nirmidite. Wamutse neza mukobwa mwiza. Ako igihe mba naguhamagaye, reba igihe nahamagariye ngataganjuka nkagira gute. Wari uri he? Ntabwo nari nzi ko waje. Sinziriye yo mwahaza imyumbati. Sinzira mugasuragura mukagenda mugaherayo. Reka none ahantu hasi. Niyo ndahamagara nkagira gute. Nyoko aba yanteye agahinda yambabaje. Ukumva? Nawe warangiza nawe ukansuzugura. Ako buriya ubona nzagukunda gute? Ese wowe hari ubwo ari ibyo urankunda gase? Cyane. None nkundaga rero igihe mama wawe adahari uramenya ubwenge. Namenye ubuhe bwenge se data kandi noneho nca ndebera mundebera. Niko sha reka nkubaze. Iyo wagiye ku ishuri ejo ni sinavuye kukwishurira ku ishuri. None iyo wavuye ku ishuri ukagera mu nzu ukabona rwa rubado bitaga nzaba ndubaka rumwe runini rwa 300 ntabwo rurya gukanwa. None si wamenye ubwenge wa gicoco. Reba n'ukuntu none ahangaha hasi. None nibo baguha mbere si none ubwenge bwo mu mibereho ntabwo uzi kumva ubwenge ndi kucigisha kukiza ubwari ubwenge ntabwo ndi kubasha kubumenya. Uri kumbwira ntabwo uri kubumenya. Amaye data niko sha hagarara hano sha hagarara aho ngaho. Oya hagarara mera neza. Ubu nta bwenge uzi mbese. Birinduka turebe. Yamaye. Ubwo nibwo bwenge. Kumbe wanandu. Ongera ubirinduke. Yamaye nka data niko sha. Niko. Amaye nka ye. Ibintu biragenda bikangana mbese nk'ibigega. Nta bwenge umuntu azi mbese. Amaye uzi. Ye. Ubwenge bwo mu ishuri ko mbu. Sha ndima nkareba umuntu nkawe utazi ubwenge. Ibintu byose mba ndi kubona ngewe nabigukuriraho ngewe nkabihurutura. Abihurutura ugasigara uri maneke ugasigara umeze ikintu cy'igiporoporo cy'igipamara cy'igiposhuru kikirimarima kikigweja kiri aho ngaho mbese. Mbura n'ukuntu nabivuga. Ariko umenya ubwenge. Urumenya ubwenge byagenda biriyongera byose bimeze bikagenda byiyongera. Kumenya ubwenge. Ubwo bwenge uri kumbwira ko ntari kubasha kubumenya. N'igihe naguhamagariye uryamye wifumbase kandi ndi kumva uri ku matelefone uri kujujuba. Andahamagara mutkura meneka. Ntabwo nari nzi ko waje. Naje si ubwo sinarindi mu nzu ngeze. Nkabyuka nkaza nkagera hanze nkabona inzu irakinguye. Hagira ngo ubwo nabajura bayikinguye naho kure urufunguzo rurimo dore nguru. Urufunguzo rurimo. Niko. Urufunguzo si ngo. Nese abajura bakwiba urufunguzo bari kurukure kurwa rurimo imbere. Ntabwo njyewe naguhamagaye ze kuguhamagara utinda mu nzu. Kandi reba inzu yose reba ukuntu isa nabi. Nyoko ngo yagiye ngo mu masengesho azaje araza mu masengesho amara iminsi 3, 4, 5. Abazi yuko nk'umuntu w'umugabo nyine bayeho. Hajya we nta mugabo uzashakara. Uburi masera mbesi muri make. Nasaba imyaka mfite wewe urebye niyo gushaka. Fata umwe yukubura aha hantu atagira n'umusore uza kugusura akavuga ngo dore ngo kwa mawuzi ngo hahora ngo hasa ngo nabi ngo handuye ngo bimeze gute aki. Nese uko ndi kubona hasa neza. Fata umwe yukubure hano hantu ufate n'ibintu byose ubikore neza ubikosore naho kundi. Kubura ahantu hasa neza. Kwajya nkubwiye ka buri mwami. Ndakubura ahantu hasa neza. Kwajya kandi nakubwiye reba nk'ubu uri kuvuga ngo upunyuba wagiye nka buri ugakubura hari genda. Heraho ngaho ukubure. Ariko ntabwo urahera aho ngaho ariko urahera hariya hirya. Nasi aha ngaha nsanzwe mwe. Uyahera iyo hirya ariko. Aho ngaho. Aho. Hakore neza. Wakore neza. Aho ngaho, aho niho cyaka uko nguko. Oya nushaka kukubura uri kureba iyo hirya. Nushaka kukubura urebye iyo ngiyo. Urebye iyo ngiyo nabyo ntacyo bitwaye. Nabundi ugira ngo ndi kukwanga ariko mba ndi kugucyaha ngo umenye ubwenge. Naho ubundi reka. Shaka n'umuntu angira inama pe, kandi ibyo uriya musaza aba ari kuvuga nibyo. Reba nka mama amaze iminsi ingahe itatu adataha, kandi na sheri wanjye nawe agiye kuza no kunsura. Ni ikibazo. Reba hano hantu ukuntu hari hasa, ibyatsi byarameze, ese turebye ntawareba. Angire vuba asange marangi. Uyu musaza ibintu ko nabifashe nk'ibyoroshye, urukorwa mu Rwanda mbonaga atari gusa na Ameze neza nawe. Ukomera cyane. Meze neza. Ko watinze? Bari kugira ngo ubwo ndi kuguhamagara bya bindi byo kuri telefone gusa wapi naje. Ntabwo naherukaga kukubona, kuvugana kuri telefone ndakubona. Oya, nta kibazo. Ariko buriya nta kuntu ajya agira gutya uvuye wawe yakurebereza amakuru meza. Kubera iki se atandebera izuba? Wasanga ajya agira gutya akagira. Wapi? Ninjye gusa. Niweho gusa ntareba igihe uko nuri ukubuza akamenya impamvu. Wese ko watinze kubyuka? Natinze, mbese se uba ninjye? Uri ngutegereje. Okay. Urabona mama wawe, ntubifate nabi. Urabona mama wawe igihe cyose aba yigendeye, ari kubesha papa wawe, hari igihe bari kuvuga ngo yagiye mu masengesho, yagiye mu biki, kandi yagiye mu buraya, ugasanga ari n'indaya. Ubifate nabi. Dore umaze kuba umuntu mukuru, sibyo? Mbese ibyo nabitindaho. Uri kumva? Viye wawe yaramubuze. Mwamarana icyo mwarana. Viye wawe atagize gutata akajya gusa. Wapi ntabwo ibyo jya bimbwira. Nyine urabona ukuntu witwara neza. Mbona warigize nk'umuntu w'umurokore, ibintu byo gusenga n'iki. Urabona nyine ibintu byo gusenga bijyana n'amafaranga, sibyo? Waretse nkakurangira idini tuzajya dukina ukakuramo amafaranga. Ariko viye wawe ni nakurangiranye kamuzaniye n'agatebe. Ni agatebe tube turi kuganira nubwo ndi kwihuta bwose. Ubona se? Ameze neza wakiriye. Urumva iyo wawe ni idage ariko gutongana, kandi buriya nta kuntu utagize, hari ubwo se umusuzugura. Ntako mba nagize sonama mba nagerageje. Mu kabari kiba kiri kwiyemera ngo mfite umukobwa, ngo umukobwa wanjye wumva umujimiragisha, umukobwa wanjye ngo aranyubaha, ariko ngo numva ari kwibaraguzwa ibintu byinshi. Ariko ntabwo yari yavuga yuko ajya gusaba, kuko nawe ntiyabivuga kubera yuko ariko buriya ameze nka viyo wawe. Ebyo ntayabihinga. Ameze nka viyo wawe, ariko ni ikidage, viyo wawe ni idage, uzi se? Ndashaka kugira ngo wakire, urumva? Ujye uza tujyane mu kabari. Ntabwo waza ibyo bintu by'abarakorwa wigira, ni viyo wawe ni idage mu mutwe. Iyo uza tujyane mu kabari haba harimo abatipe bafite amafaranga. Ariko shaka ufashe uri guteretana n'undi muntu nakwica. Ndabizi urukundo nkunda bwo wanyica. Byahita biramo amafaranga. Nk'ubu ngubu igitipe cy'igishuti cyayo kibuze ati uriya musheri wawe nta kuntu wagira gutya ukamupasa nkakubita inoti, nahita amuguhereza. Amafaranga se umva hari ukuntu twabigira tukamera nk'abari gukina diru, urumva? Tukajya tubirya amafaranga nk'itwara. Mbese njye naba nkwanze. Ntabwo si ubundi viye wawe ariyora. Papa ariyo. Ibaze ndi kuvuga ibi bigambo byose ari kunyumva. Ese hari ikibazo? Hano nibi. Nese kugiye. Turavugana kuri telefone mu. Naribi. Gira aka kanya aho wavuga yaraje kunsura ntabwo hari icyo ari kiri kumugera. Ko gusa ntabimenya ko agatebe kanze najyanye naho. Wagiraga ubwoba. Aka kanya bisabye. Nikorera ibyo narindi. Muvi adasanga natari nanabisoza ugasanga bibaye ibindi bibazo biri muri zino minsi kacyoroshye. Ushobora gusanga nari narangiza ugasanga bibaye Sandra! Sandra we! Karame! Ariko nta muntu numvise aho hanze nta muri kumwe. Nawe. Yamaye, reka mukajura benshi. Niko! Kubizi nakubeshya. Eh? Kubizi nakubeshya. Ntabwo wabeshya. Wapi? Yamaye. Ndamwumvise. Umva ibyo urimo ubiretse. Ntiwakuburiye ako wa mugani. Imbuga yose kuva ukagera iriya, n'iriya hose n'iriya kubura amagara. Naho nagerageje. Burekeye aho ngaho nawe uruhutse nyine uri gufata n'akayaga. Nta mirimo itagiraga icyo bita pose. Pose ariko yiba. Ukuntu nyine agasore nasekaga neza. Nasekaga udukobwa twose tukankunda tukishima. Weho niba usigaye urabona ibyinyo by'umusaza bimeze nk'iby'inka, niba ubonaga bisigaye bimeze nk'iby'inguge, ntabwo mbizi. Ngira ngo ndi guseka ngo wowe ubwo nkabona ko ndi guseka nkabona wowe uri kubihirwa. Cyakugendekeye gute? Hajye wowe nta gaseko gashyashya waba ufite mbese waseka umusaza akishima sha. Umuntu agize nka gutya akagukirigita mbese ugaseka. Tuba tugira ngo abana bishime nukuri. Ngira nka gutya agatoba nkwereke. Kandi ureba uguseka nka gutyo ukuntu iyo uri guseka ngahita dukunda. Dore n'umubu wari ukuriye. Ureba naho numvise dore barongera. Wasanga ni mama ari kumutana. Mawe se ariko kubipa ngo bigende. Ahamagaranaga n'ibindi bigabo ko atajya amamagara. Amaze imitsi nk'ingahe ngo mu masengesho ngo ariko mbana basenga wayinyereka. Naye nayibaza niba aribo bayibyaye ku buryo abagore bayihora imbere we kugeza igihe kingana gute. Uwo muntu kuguhamagara ndamushaka. Iyo telefone ndayikontorora mu kanya. Ndayikontorora ndebe ibyo ari byo. Niba nta bintu by'ububandi birimo. Ariko rero abo bantu bari kuguhamagara reka tube tubavuyeho. Nta kibazo tube tubyibarira. Kaze kano gatuma mbinashize hariya. Mbese nk'ubu reka nkubwire. Ubundi iyo uri kubona zana n'agatebe ube wicaye. Oya reka nkizanire. Kanze nyikurire. Tereka nk'aha ngaha ujura make. Ubundi reka nkwereke rero. Njyewe numvishe umuntu w'umugabo mwari muri kuganira. Wapi nawe? Ntabwo namwumvishe. Wapi nawe? Kandi nababonye n'ibyo mwari murimo byose. Ese waba watubonye weho ntuze n'ukuntu nkuba. Ibi nabyo benciye intege. Intege y'ibyo nari ndimo gutekereza kandi njye mba ndi gutekereza ibintu byose byinshi bigufitiye inyungu. Ukuntu nkuzi wamubona murasawa. Mbese nk'ubu reka nkubwire. Numvishe ari kuvuga ngo uretse numvishe arimo kuvuga wicara ngo nkaro. Sibyo mwari murimo. Kubesha nawe rero. None se reka nkubaze. Ubundi nk'iyo uri guteretana n'uduhungu ubundi tukubwiraga gute? Ko bize ibyo mbibaga? Ntabwo bibagamo. Uretse ko we ntaraho ko nibitsaho muri. Noneho rero oya ako ngako bukaretse bukambwira. Ubu rero hari isomo ngiye kukwigisha nk'umwana. Nibyo? Ndi kubyumva nk'umubyeyi. Nibyo ntabwo ari byo. Hari isomo ngiye kukwigisha. Iryo somo rero ni irihe? Ibyo bintu nibikubaho uri kumva? Uri kunyumva cyangwa? Kukumva. Ibyo bintu nibikubaho. Uzavuge uti barabembwiye. Nk'ubu mbese nk'urugero sibyo? Nk'urugero yagira nk'agahungu kaza kakakubwira oya buretse none niwicara aho ngaho ibyo ngiye kukwereka urabigira nka gute? Nk'ubu urugero nk'ubu mbese reba nk'iyi ntebe uri kubona ko ari ntoya, ukabona n'ukuntu mbese nyine ungana mbese ukuntu mbese uba uri kuvuga uti ubu ntabwo nayicaramo. Ariko buriya ni ukuvuga ngo ngiye ugomba kujya urantinyuka kubera ko ngiye kujya ndakugira inama buriya kenshi, kuko nyoko byaramucanze byaramuyobeye nuko nyine byararangiye. None se izo nama ni nk'izi ugiye kungira? Oya. Buretse. Ubundi dore nka gutya ukagerageza ukicara nkaho. Oya. Buretse nihagira ubikubwira ndakubwira uko uzabigenza. Umva ndakubwira uko uzabikora. Banza wicare kandi usigaye utaranyubaha. Turi kureba ndakwirukana ukurikire nyoko mu masengesho. Iriya muri ya kubera yuko nanze kwicara kandi igiye kuguha isomo ibintu uzaja wirinda. Iryo somo cyamamagaze hano ni irihe somo? Ahubwo vuga uti nibigenda gutyo wenda wicaye mbese bizagenda nka none bizagenda gute? Bizagenda gute? Oya wenda ntiwicare mbese. Mbese gerageza unyereke ko ibyo ndi kukwigisha mbese uko ubyumva. Nta wambwira amagaze aha ngaha cyangwa nicaye aha ngaha ntabwo ibintu nabyumva. Aka ni agahinda. Ubu rero mwana urambabaje. Nkubabaje gute? Urambabaje unteye umujinya mbese. Nta mujinya ariko njyaho hagati nta mujinya ndi kubona gute. Uzi kubona umuntu w'umusaza ari kurira ukabona ararize ukabona. Kubera ko nanze kwicara harambe si muri make. Ukabona ararize ukabona yewe ukabona agahinda kababaje. Ndi kumva nanakwiyebura ndi kumva njina. Kubera ko nanje nze kwicara hari. Ariko amarira y'umugabo atembaje mu nda. Amarira atembaje mu nda. Naho ubundi rero uriya amarira yanjye. Nako nk'umusaza amarira atemba ajya mu nda. Amarira y'umusaza wewe umusaza arindo sinkagukungu. None sinzandabigenza gute ko mwese biba byanyobeye? Byakuyobeye bagiye guteza. Ariko reka nkubwire. Hari ikintu utari wamenya. Hari ikintu utari wamenya. Aka kantu urakazi? Ndakazi nakirora. Aka. Noneho irebe noneho mbese. Oya wifataho irebe. Kwibona nyine none sindi kwireba. None se ubu ngubu inje tukagira nka gutya. Oya reba. Inje tukagira nka gutya ntabwo byaba ari byiza. Ndabona muri zino minsi twiguse. Ubona ukuntu uzi ukuntu uri keza. Ukuntu mba ndi kubona ukubyiruka neza ukagenda uraruta mama wawe. Nkabona sha mwana sha muje muramenya ko sha umuntu sha bari umuntu sha mwana. Ngenda mbona nawe atari gusaka gacuma kanye. Sha bungu sha ubukwera umuntu azabagire gute kwera ubu ngubu rwose kwera ubu ngubu kwera. Wasanga aka gacuma ariko kari kukuvugisha ya yose. Ariko hari ukuntu ariko numurebaga nyine nkakureba. Nkakureba nkabona nk'urugero reba nk'ubu hano uba wanduye. Ntabwo nanduye nawe cyane. Ako njyewe iyo nanduye iyo nk'ubu ngubu niba koko ufite urukundo nk'urwa mama wawe ubu ishati wakabaye uyidoda rwose cyangwa ukayijana kuyidodesha. Wasanga kari agacuma ariko kari kukuvugisha. Ahubwo reka nkubwire isomo nagiye kuguha mu kanya ry'ukuntu abana b'abakobwa bitwararika, sibyo? Noneho nk'agahungu kamwegera ukuntu nyine ahita abigenza. Wowe ntabwo ubigenza gutya. Ibintu nawe uri kubirenza urugero. Ntabwo ari gutyo babikoraga. Wareka ariko nkakwigisha ariko nkakwereka imico myiza. Ubona ririya somo ryamfashe. Iryo somo ryamfashe. Ibi kandi nabyo mbivuye. Ntacyo ryamfashe. Ako wantiza nk'utwo tuntu kureberamo. Nanjye nkareberamo nanjye. Ndaraye amaso. Ushaka kurwara amaso. Wenda twese turwara amaso nese ko nakwifuza ko umusaza nkawe arwara amarinete. None ko bigiye amarinete y'amaso ngarwara. Ko bizarangira nanjye uyanteje. Bizarangira nanjye nteje amaso. Nese nayaguteze tutambaye rinete zanjye. Ahubwo si ubu ngubu Nibutse igitekerezo. Cye gitekerezo rero. Kwa Rwamasira bo bari bambwiye ngo rwahiye. Ako nari ngiye kujayo. Nsanga nkunda agacupa. Nanga niyo wahoze. Ariko nanone nsanga nkunda urugo rwanjye. Ntago ariyo wahoze. Ariko nanone nsanga mu bintu ndi gukunda muri iyi minsi. Cyane cyane iyi minsi nyine mama wadahari. Nsanga ni wewe. No mu bintu mfite ubu ngubu by'agaciro bitarangiye kuko byiboneye urimo. Ese urwo rukundo rukunkunda ni uruhe rukundo? Rukundo zinore urukundo rusanzwe. Urukundo rusanzwe. Hey. Ngo nkuko ngo bisanzwe ngo mahuzi ngo yakunze umwana nako ngo yakunze nako nyina nako ndabyibagiye ukuntu babivuga ariko ayangiye kuvuga ngo hakoje uranyibutsa. Oya kuvuga ngo ubu mba nzi ngo turi kuganira naho kumbe ni kwiganiriza. Nasoro kuvangu wara. Ubu byakarutwa rero ukaba utari hano. Wankunze ni uruhe rukundo ko nari kubyibuka. Ushaka kugira ngo ukwereke se? Urwo rukundo nyine rukundo. Kandi nakubwiye ngo wicare mugire inama. Nese iyo nama uri kungiraniye nama ko ntacyo yamfa. Ibyo si byo ni ibiki biri kukuru. Niba ari ibiryanyu, niba ari imperi. Ariko besha nta mperi tugira. Umva gifate kino, gifate. Ntacyo. Dokera gucitse. Kandi uri kumbwira ngo nurangiza amashuri ngo uzajya ngo mu gisirikare. Nzajya mu gisirikare. Ikiryanyi kirakunaniye kugifata se weho warwana ukarwanira igihugu ukagifata ukacyambura. Nese ko nje nabijyanye ngira ibyo bijyanye bikura he? Wowe warwanira igihugu gufata ikijyanye byakunaniye. Nese ibyo bijyanye bikura. Abasirikare bwawe uri fake wewe. Uri fake. Angembe ni nabundi impamvu bura nicaye. No guhagarara igihe kinini biba byagoranye. Nese ko ndi kumva uri gucisha ibintu mu nzira zitandukanye nkunda ushaka kugera wakwanza uyu mwanzuro ukavuga. Ndakureba ngasanga rimwe twaganira ufite ibitekerezo bizima, ubundi twaganira ngasanga ufite ibitekerezo nk'ibyanyo ko bigoramye bitematemye bicagaguritse birizigizage zigizage uzicare cyo mu Cyongereza bavuga ngo ni zigizage balance. Narize. Naho uyu munsi ndagira ngo igitekerezo cyiza kizima noneho kigaragara ku buryo nanjye ngushima nkavuga ati noneho wa mwana tangiye kumenya ubwenge tangiye kuzirikana. Nase ubundi nta bwenge nzira. Kandi mba ndi kureba ku ishuri nibo kwemanje mba ndi kureba nkabona ubwenge ushaka kuza ubundi naje kukubwira igitekerezo bugahita bwisubirirayo. Baba bugiye hehe ntago mbizi. Ari umuntu wambwiye ngo abantu iyo bari gusaza ibitekerezo bigenda birasubira nk'ibyo mu bwana nyine bari kwibera nk'iby'impinja. Nawe niko nsigenda kubona ibitekerezo byawe ni nk'iby'impinja. Ariko ubu reka nkubaze. Nk'iby'impinja ni kuvuza. Ubu izi mvi urazifite? None se uyu muntu ari gusaza agenda nyine ari gusubira mu bwana. Twabonye byinshi tunyura mu biri byinshi tugira gute mbese. Umuntu kugira ngo akugire inama wakana we ukure ujejuru. Nese ubwizo nama uri kungirana ari kumva nizihe nama? Inama rero nakubwiye kare ngo wicare hano mugire inama. Ubwiye none wangira nica yawe. Iyo yari iya mbere. Iya kabiri nayo waya. Iya gatatu. Umva rero. Ubu ngubu hari igitekerezo cy'amatsiko. Ikego. Ni mbwira. Mbese nk'ubu ngubu kukubona mu myaka yindi iri imbere ikimo. Mbese wenda nka mama wawe yaragiye wenda nko mu masengesho hirya mu buvumo. Mbese wenda akaherayo sibyo? Mbese agasenga igihe kirekire nk'Imana igahita ivuga ati isi irarangiye igahita imujana. Siko? Muri Bibiliya haranditswe ngo buri wese ngo azazamukira ngo hazabari nk'ubu nyine akaba yazamutse ukumva nabo bari kumwe sibyo? Ubwo natwe tugahita tuzamukana kubera nyine turi kumwe. Ako kantu numvishe ntabwo ari sawa. Ngo mere ngakagera. Oya nese si yabagiye mu ijuru azamukanye nabo bari kumwe natwe tukazamuka. Ubwo ngubwo nkabaho nitwa nk'imfubyi. Oya ntabwo mu ijuru rero nta bupfubyi buzabayo ahubwo. Nese ubwo naba nk'ubu nyine yagiye gusenga akamara igihe kinini. Ukumva twakagombye kuja ibitekerezo nkakubwira ngo ejo tuzakora iki, ejo bundi tuzakora iki. Buriya nuko utabizi. Imfura na se barangana. Kuva cyangwa umugani. Imfura na se barangana. Aho rero utangiye kugira igitekerezo. Ikindi cya kabiri. Imfura na nyina nabo bakagira gute? Ubwo niba imfura na se bangana, imfura na nyina nabo barangana. Bivuze ngo njyewe ubu aho ntari, umwana wanjye w'imfura w'umuhungu ahita amvugira ijambo ati papa ntumye gute, aho mama wawe atari ugahita uvuga uti mama nyamara bimeze gutya na gutya. None rero ubwo ibitekerezo nayo mfite nibyo, ndikumva wabyumvise. Arega ahirwe n'ubundi umuntu wazanye amashuri, kuko n'ubundi byose barabibigishaga. None se bo iyo babigishije ngo suruse ngo reproduction ngo de vegetari ngo niba babibabwira bakakubwira ukuntu ikigori kibyaraga, n'ururagara si rubyaraga, ururagara si rubyaraga. None si weho ni wowe utazabyara, ariko ntabwo icyo gihe cyari cyagera. None se umuntu ni utabyara? Umuntu yabyara, ariko nyine nta cyari cyagera. Wakeneye kumenya nyine ngo akana ka cyambere cyo bukeneye. Ahubwo mba nkubwire igitekerezo kindi ubwo nari nsigaranye kimwe. Niba uri umuntu unyubaha ukananyumvira, ndi kukumva ngambwiranye. Genda mu cyumba nasize icyumba kiri zagara, ese nimba wasize kirimo akavuyo, genda ugitunganye nyine. Ubwo nuko gutunganyiriza mama nahari izo nshingano si izanjye. Ahari se hari hehe? Kandi kuko kandi reba bya bitekerezo byawe birongeye biragiye. Ubu ntitwari tugeze ku ngingo nyamukuru. Kubona nawe nuko njya kugitunganya se none mama nahari. Amba kubera yuko utabyumvise rero ubwo ngiye gukinga inzu yanjye. Ikinge nta kibazo. Nimara kuyikinga uhita ugenda usange mama wawe, ubwo uramusanga iyo agiye gusengera ntabwo mbizi. Nimba yaragiye Kanyarira, nimba yaragiye Kizabona, nimba yaragiye Ruhorera, nimba yaragiye niba ari Mimuri, nimba yaragiye hehe ntabwo mbizi. Nuse ushaka kugera kure. Nashaka yaragiye kubera ibya Bigogwe gusengerayo, simbizi. Cyakora ahanutseyo ntabwo nje baza kubimbaza. Kubera icyo batari kubaza. None naba namujanyeyo, naba ndi mission zamujyanyeyo. Ubwo rero inzu yanjye ndayikinze, ubwo ugiye kujura rara hanze from morning. Nta kibazo. From morning to Sunday. Imiryango irahari ariko nta nabura hanze. Nta miryango yindi iba muri iyi nzu igize gutana. Navuze ngo injira mu nzu. Ntabwo nakwinjira mu wawe. Ntabwo byashoboka ubwo icyo washatse nakimenya. Abasaza muri zino minsi ntamworoshye. Ye! Iyo miryango. Umva rero nta by'imiryango. Reka nkubwire. By'imiryango umukobwa mwiza. Imiryango ihari. Imiryango nawe nanje imiryango ituruta ni imiryango nyabaki. Bashangazi barahari. Shangazi wawe wagize ngo ageze aha ngaha we yaba yanze kumva ibyo byiza n'urwunyunyu n'ibiki byose. Reba ubu sireka nkubaze ko tumaranye hafi amezi 5. Mama wari kugenda agaruka, genda agaruka, genda agaruka, genda agaruka. Ntizo ngira ikintu kibi nkubwiye. Nta kintu kibi nkubwiye. N'utujambo tubiri nkubwiye, ubwo bibaye ikibazo, ubwo turaserere. Cyane. Tamani. Avuze ngo injira. Ntago ndinjira wapi ndagira. Injira wowe ukabyara wabyaje nkawe wowe ugaheka. Wapi ntago ndinjira ariko uko ndagiye. Oya umva nkubwiye. Nyine umva ariko ako si umwana. No. Ariko vayo. Ariko mama. Urananira.